musobanura neza ko ndihuta usinyira kuzamuye amafaranga dore ikintu cyoroshye kiriho ngewe azamugashina kino gipangu cya urayafite yo kumuhesha ariko nta bintu birebire ntacyo buri umuntu aje kugana n'umwe kujya azana n'abandi atangiye kuzana umugore naje umwe akajya kurindagira iwabo ntabwo narindagira nuko nagiye mu nagomba kumwitorera igira iyo yegura kandi ako mumenye ko yari umubyeyi atwite mutamuhutaza yego wamusigaga ujya he akubundi yondatira unyidutira umwana wanjye nyine ngaho ihangane ihangane nta kibazo umva sibanza wumva ibintu biza gutari nkawe uvuze ngo mwabikoreye ku buriri bw'umugore ku mugore wese yarahari ubundi se ninde wabateje kujya iwabo bajya gukora iki ugasiga umugore ngo bajya gabanya gukora iki kujya iwanjye urabona umuntu afite ababyeyi ntiyabura kutajya gusura ababyeyi akagihugu marayiki nta n'igihe namaze ahubwo umugabo yabaye indaya kandi wabaye indaya njye nta n'igihe namaze nagiye kuwa mbere ngaruka kwa gatatu wamusigaye se utamujyanye uzi ko abantu batamwitorera amadamu ni vuba vuba ari abantu bajya bagomba kumwitorera iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye. Yes, of course ni Souvenir Smart Boy turacyaye kumwe no kuri Manzi na Innocent TV kuri kamera muri kubona umubyeyi cyangwa se mama w'abapampe muramumenyereye cyane kubera ko mwaje mumubona mu nkuru zitandukanye ubwo bushize na Meroke naha muribuka neza ko nasanze ari guserera n'umugabo byitwa ko yaramucumbikiye nubwo byagaragaye ko bari babanye nk'umugabo n'umugore kuko yaje kuno kumutera inda bimwe muri ibyo mama w'abapampe araje bidusobanure atubwe n'impamvu yifuje ko tuba duharaka kanya tukanajyana atubwe n'ikimujyanye. Mama wa Pampi tugaye ikaze kuri Manzi na Innocent TV. Shakaze mu mayenda yakiriye. Yakuba nyakiriye. Ndanababaye kamansuza abantu cyane ko nago bamerukaga ndi muzima ntayagara ntaranasara gutya. Ndabashimiye cyane ko mu mpaye ikaze. Mpamvu ndi hagati muri iyi mihanda uri kubona. Naje kugira ikibazo umuntu arancumbikira ariko umuntu agucumbikira akagira ngo warashaje ngagira ngo waragagaye kandi atazi ku ngingo zawe zigikora kuko yaragucumbye cyangwa ari umugabo wawe yaracumbikiye ariko byanyuzamo tugakora n'akantu nyine nanjye ndasho ingingo zamvugo zanyu nanjye ndasho ingingo rugera nuhura n'urundi kujya wumva ko rugikora niyo mpamvu nyine byagenze gutyo ubwo urugingo rwawe n'urundi musobanura neza ko ndihuta usinyira kuzamuye amafaranga dore ikintu cyoroshye kiriho ngewe azamugashina kino gipangu cya urayafite yo kumuhesha ariko nta bintu birebire ntacyo buri umuntu aje kugana n'undi wanamufasha kwana yajugunye bisobanura n'ibindi ari yawe bisobanura n'ibindi ari yawe niyakenaga ari yawe niyakenaga ari yawe ikibazo sibyo ngaho mbabara base urumva ndaranakosheje ni yanjye mama ariko none ibintu byo kurwana urumva ibintu byo kurwana ibintu byo kurwana byo kurwana ariko ntabwo bikwiye uri umugore cyangwa uri umugabo mu rugo genda umugore wawe anza kuba uri umugabo uza gutera inda ahubwo yose nyine ikibazo wewe ugiye uyu mwarabyaranye mama yewe twarabyaranye umwana usiye ko namusize mu rugo none atangiye kujya azana n'abandi atangiye kuzana umugore naje umwe akajya kurindagira iwabo ntabwo narindagira nuko nagiye mu rugo nagomba kumwitorera igira iyo yegura kandi ako mumenye ko yari umubyeyi atwite mutamuhutaza yego wamusigaga ujya he akubundi yondatira unyidutira umwana wanjye nyine ngaho ihangane ihangane nta kibazo umva sibanza wumva ibintu nibishaka wowe reka tuanze gufasha uriya bakaba barambwiye ko ari umuhungu
umva mata umwana ye ni umukobwa kandi yanjye ni umuhungu niko bambwiye kwa muganga ihangane urebe ukundi usinda ahubwo ikibazo mugendane se mugendane byibura sigaye wanjye nanjye nashaka n'uwawe ako rero reka mbabwire ibyo cyari ikibazo cya famiye mutari ngombwa ko mwiteza abantu ngo bimenyekane nimba inda inahari wanayemeye ibyo birahagije ahubwo se nicyo ugiye gukora kugira ngo umwana wawe amere neza naho unabivuga n'umubyeyi n'uyo yumva kugira ngo ejo bundi bitazaba ibibazo mubikemure mu mahoro kuko ibyabaye byarabaye baranyageje pe wowe se muhore yiza kubwira undi afite umugore mumenyana yari yarakubwiye ko agira undi mugore ntabyo yigeze ibyo nta mwanya twabiboneye nese ko nawe nabanaga mu rugo nawe banavuga ntabwo nabonye wari kubigenza gutari nkawe uvuze ngo mwabikoreye ku buriri bw'umugore ku mugore wese yarahari ubundi se ninde wabateje kujya iwabo bajya gukora iki ugasiga umugore ngo bajya gabanya gukora iki kujya iwanjye urabona umuntu afite ababyeyi ntiyabura kutajya gusura ababyeyi ukajya ukamara igihe nawe n'igihe namaze ahubwo umugabo yabaye indaya kandi wabaye indaya njye nta n'igihe namaze nagiye kuwa mbere ngaruka kwa gatatu wamusigaye se utamujyanye uzi ko abantu batamwitorera amadamu ni vuba vuba ari abantu bajya bagomba kumwitorera ubwo nyine cyangwa se narenga guma mu rupangu nagendane cyangwa murongeye murarwanye kandi ibintu tuba turi kubikemura neza twumvikane gatoya ibintu tuba turi kubikemura neza ibintu mwe oya nta mugabo usohoka mu rugo iwe ahubwo wahita ugenda nyine nawe uriya yaza kwinjiramo twumvikane gatoya niba twite ukaba nta mwana afite ndetse ubwo mutanye no guserera mutangiye no guserera niba umuntu njyewe namwinginze niba ibibazo byarabaye nta kindi kintu yarenzaho turumvikana rero nareke kunzanaho ibibazo none se wowe urabyakira gute waragiye uvuye mu rugo ugarutse mu rugo usanga ngo bateye inda ibyo bintu uri kubyumva ute anese ko atari nyenge nyine nakundi nabigenza ndapfa kubyihanganira ariko nazongeye kuza nsuzugurira mu rugo rwanjye ntabwo bizongera nakuri nabigenza ndabyihanganira mama wa pampa arasohotse arigendera abonye mutanye gushwana arisohokera nawe ari nkawe wabigenza mufite ahandi muri buhurire mufite ahandi muri buhurire barafite bararara bagiye nta n'ikintu nta n'ibirenze cyane biriya byo nabyemeye inda nzayirera uko byagenda kose n'umugore yabyumvishe ariko nanone ihangana ntabwo uzongera se ubundi wowe wajyaga yeka ari nk'ibyo byose nase agenda ntabwo abikumenyesheje se gusura ababyeyi ni ukugumayo gusura ababyeyi ntabwo ari ukugumayo byarabaye hangana ko n'ubu ibintu bitazoroha oya ari wowe se ako ngewe meruka unamwirukana ahubwo ushobora kuba waramwirukanye ari uko umenye neza ko umugore agiye kugaruka yego ariko rero nawe ntabwo ari shyashya none se we ubwo wowe urumva wabigenza utari nkawe bivuze ngo waramubekeraga ngo umusanganye n'umupanga ibiki n'ibiki byose byari ukugira ngo umuboneho impamvu nawe byakubaho rero urakwirwa umbwira ngo nigumana nawe sohokera mu gipangu sohokera mu gipangu ese wabonye umugabo usiga urugo rwe wowe wabonye umugabo usiga urugo rwe nta mugabo usiga urugo rwe nta mugabo ariko mureke kwiteza abantu nyine mureke kwiteza abantu ako se nk'ubwo muturanye hasi mwaretse ese muri mu biki wowe nari nzi ko wagiye kuki wagarutse hano niwe rero utumye byongera ubundi ko nari nakubwiye ngo ariko ubundi njya hehe mwese wasohoka gute uriya aramusora njyemo ufite no kugumamo hano fatarata ya ntabwo nzongera kwitambika kuko iyo nitambitse mbigenderamo dore n'ababyeyi nako n'abavandimwe banyu baje gutabara ese uramukingiranye akomeza neza amahane uragira ngo ujye kuvugana n'uriya mu ibanga se nyamara sha muzajya muzira ibyo bintu mukora ni uko inda utayaka kandi muzane ntabwo nabyihanganira mabuja bari kugira ako nukwishimira gusenya ingo z'abandi dore urashaje reka abana biyubakire ubundi shaje fata ngicyo cyaje reka abana biyubakire mujye mumenya ko mushaje ntabwo birangira reka abana biyubakire
bakubonye uraterura umugore nk'uterura inuza nk'uterura agafuka k'umuceri ese kandi n'agafuka kwa kawunga uri guterura kuri oya umugabo yari umugabo aba ari umugabo iyo uryoshye uburyoshye ngo iki iryoshye uburyoshye wegenda kandi ngo gakungo gashaje ngo niko kagira gute gakungo gashaje karyoshye imboga we bize ngo nawe ndaryoshye reka da none mutsinde mba narumiwe none se ubwo iki ko bushe twabonye umwirukana mukanaserera uyu munsi ariko mwambara yarazi byayambitsemo impamvu uyu ni umuntu w'umugabo usubira guhindukira ku ijambo ugihindukira ku buriri ndebe na zamu ariko uko byagenda kose icyo wakoze ntabwo turakoze kandi uzajya ubimenya wangwiki ngo nese banga urabona mutishyize ku karubanda abantu bose hese twishyuze arabona twishyuze nese abantu bose batahuriye kwera mwebwe ese bahuriye turi kuroga ahubwo ikibazo reka nkubaze turi kwiba turi kugira ngo uzari igitoki twikoreye hari ibitoki tubonanye ngo nta muntu udakunda ahubwo wowe ushobora kuba urimo kwivanga n'uwawe no ngiye ko mba ndi kwishakira amakuru nyuma ndi kwishakira n'uwa mbere nuko byagenze warurakaye tarakarase umugenda wo icyo gihe utangiye no kunyinjira mu niba byarabaye burya utanyirukana ntabwo uriya mugore yari ariko rero ngiye mba naje gutaha amakuru impamvu yanyirukanye ayo makuru ntiwayabonye hari ikintu ushaka akuwira karamani mani ibintu nukabigira intambara mani ibintu nukabigira intambara mani ase mani ase mani wajya mugabanya uwo murengwe mani ase bitema ako wajya ureka kwisaza mani ko ibintu burimo nawe butabizi wangu iki usenya urugo rwawe usanze mukecuru use urabona bizakugeza kuki mama pa nukuri kuvuga se nareka nigende nagiye mani naripi katwitare kamera ngo twitayire mani mujye mu busambanyi bwanyu naribi bizabagaruka tureka twitahire kundi bamanze na Innocent TV nago bavyoroshye ariko mwamaze kubona ko mama wa pampa aratwita no mugomye ndetse ko tuzanye naga bangambani reno wasenya urugo rw'abandi kandi ngo twazanye nadubigira kandi wowe wanzanye nyene nicyo gitangaje none turazanye arangamana ngo banyirukane ngo bankubite sha nuko babimeze imihanda nuko imeze ivumbi turemera tukarigenda bako tukabakorera ibyo mushaka bari bushaka kumenya uko byagenze cyo ko byarangiye mwamaze kubimenya ariko icyo mwamye nuko mama w'abapampe muri aka kanya atwite se koko nibyo cyangwa wenda afite icyo ashaka kuri uriya mugabo reka tuzabitega amaso tutegereze turebe uko bizagenda nanjye nzahababera tumenye koko nimba twite cyangwa afite ibimugenza ngeweho nayisubire Smart Boy turi kuri Manzi na Innocent TV nawe utaha bye.